Iyo mpamvu mujya kuzura umwuka wera mwarageza mukanuzura icupa kace kace. Ya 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 sutwe amavuta. Umwari imitswe yo mwihembe. Musubire Impimuro TV. Iki ni gihe cyawe cyo guhembuka nawe ugahembura abandi. Reka nongere mbasuze mbere kazi mbifurize amahoro y'Imana mwe mwese muri mu gitondo mbifurize igitondo kiza mwe mbimgoroba mbifurize umugoroba mwiza. Iki ni gihe cyo guhembuka nawe ugahembura abandi. Ahari wararira bwacya ivundu zikavuga. Nge ndiho n'ibisanzwe ndi kumwe na Elia kuri kamera uyu munsi nagira umugisha wo kwakira umukozi w'Imana. Yambiya. Muhanuzi. Yes, ashimwe cyane hore. Ahimbazwe. Nah. Oya nubwo nariwe. Nubwo nabikuvurije. Nubwo ntari wari ko ndabigerageza. Uga salam aleiko. Wa salam. Okay, nacho bitwaye. Amakuru adiriye. Amakuru ni meza. Imitsi nyinshi. Imitsi nyinshi. Derukana mu buhanuzi. Ariko nagarutse. Ni iki Imana ingushyira ku mutima muri iyi minsi? Imana yambwiye mbaza abantu ngo amazi abageze. Amazi asanzwe. Amazi abageze. Asanzwe. Baraza ko ya bete. Adereka dutangira ikiganiro dusengera Imana mbere yuko. Nawe warumeze neza ariko. Ngira. Nasika gutya nari amaho. Nawe ari kumpembura. Oya. Hari igihe umuntu aseka agashinjagira agize. Ashira. Kubera ko Bibiliya ivuga ngo muba byose dore tushime Imana. Ngira ari akaririmbo njya numva akavuga ngo shinjagira na shejemishe. Okay, ni byiza cyane. Ariko ntago abantu bose baseka babishimye. Ni nka wa wundi waguhobera, abadobera bose ntago badukunda. Ntago uzi kuko Zakariya se abantu bose barize kwa Lazaro, bose bakarira. None se bose rwari urukundo. Hari impamvu nyinshi zituma abantu baseka, amarira yose si amarira y'umunezero. Hari n'amarira y'umubabaro, hari n'amarira y'ibyishimo, hari inseko yo gushinyora umuntu, hakaba n'inseko nziza ariko wowe, niyo mpamvu nawe ngubaje ngo nawe uri amahoro, n'abantu bakunda Impimburo TV. Ndi ndamoro cyane. Nange Yesu yamaye mfukire niyo mpamvu naje aha ngaha. Arambwira ngo mbaze abantu ngo mbese biteguye. Bariteguye amazi abageze he. Amazi asanzwe. Ntabwo amazi asanzwe. Icyampa ngo nawe uze gutera agate buca kabogi. Uze gufashwa. None ndabanagiye. Eh ariko ni byiza cyane. Reka dusenge. Yego. Nitwa Adrien Habarurema. Mana data wa twese uri mu ijuru, uri Imana nziza, uri Imana nkuru. Uduhaye umwanya mwiza wo kugira ngo tuvuge ubutumwa bwiza, tuvuge Kristo uraryoshye. Muri njye yaravuze ngo uri mwiza. Oh haleluya. Uri mwiza, uri mwiza. Imbabazi zawe ni nziza. Imigambi yawe ni myiza kuri twe. Wanesheje Satani umunyaga ubutware bwose. Ukwiriye icyubahiro n'ishimwe. Ukwiriye icyubahiro ndetse n'ishimwe. Ibizima birakuramya n'abakerubi, abaserafe bakaguhimbaza, bakavuga ngo urera mwana. Twifatanyije n'ibizima, twifatanyije n'abakerubi, twifatanyije n'abaserafi. Tubonye nta yindi Imana iwanye nawe. Tubonye nta yindi Imana yakora nk'ibyo Imana yacu ikora, keretse Imana ikiza. Niko Bibiliya ivuga. Biravuga ngo nta yindi Imana, kuko nta wundi agakiza kabonerwamo. Nta rindi zina Heliwidros abantu twahawe gukiriramo mu isi y'ijuru kereka izina rya Kristo Yesu. Nyemerera data umuntu wese ukurikiranye Impimburo TV ahembuke mu buryo spirituel, mu buryo buri physical appearance, mu buryo bw'umwuka wera, mu buryo bw'igihagararo. Imana imwagurira imbago, Imana imuhire imbaraga z'ububyutse, imbaraga z'umuriro, imbaraga z'ubumana, imbaraga zo gukira, imbaraga zo guhindura. Ndagutumiye Jehova nisiwe yewe El Shaddai Heliwe Drostidra Hagirodri before Benosta. Uduhaye umwanya mwiza mwana. Reka tuvuge we kubera ko nta wundi muntu yavuga. Urakoze Jehova mu izina rya Kristo. Amen. Amen. Ndafashijwe. Hori. Ndafashijwe. Ariko Imana yampaye message irambwira ngo mbaze abantu ngo mbese amazi abageze. Reka dusome ijambo ry'Imana riri mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekiel ibice bya 47 umurongo wa mbere. Igitabo cy'umuhanuzi Ezekiel ibice 47 umurongo wa mbere. Biravuga ngo nuko angarura ku muryango w'urusengero
ndebye mbona amazi atemba ava munsi yi ava munsi yirebe ry'umurya munsi yirebe ryawo aherekeye iburasirazuba kuko urusengero rwari rwerekeye iburengerazuba nuko ayo mazi atemba ava iburyo rwayo ikusi igicaniro murongo wa kabiri maze ansohora mu nzira y'irembo ryerekeye ikasikazi anzengurukana mu nzira iri hanze angeza ku irembo ry'inyuma aherekeye iburasirazuba ndebye mbona amazi atemba anyura mu ruhande rw'iburyo murongo wa gatatu uwo muntu agana iburasirazuba afite umugozi mu ntoki wo kugeresha agera mikono igihumbi anyuza muri ayo mazi amaze angana agera mu bugomba mbare andekeraho reka nsome urwandiko rwa mbere rwa Bikorinto urwandiko rwa mbere Paulo yandikiye itorero ry'i Korinto ibyo 13 murongo wa 11 aravuze ngo nyiri umwana muto navugaga nk'umwana muto ngatekereza nk'umwana muto nkibwira nk'umwana muto ariko maze gukura mva mu by'ubwana Imana idutabare 12 icyakora none turareba mu ndorerwamo ibirorirori ariko icyo gihe tuzarebana duhagararanye mu maso no mu nyenyeri igice ariko icyo gihe nzamenya byose nkuko namenywe rwose amen ariko reka nsome 11 nyiri umwana muto navugaga nk'umwana muto ngatekereza nk'umwana muto nkibwira nk'umwana muto ariko maze gukura mvumva mu by'ubwana Imana dutabane Imana yampaye imfukire irambwira ngo nze nkubaze ngo amazi akugeze umuririmbyi yaravuze ngo nawe ikibanza na data wo mu ijuru mu rugo rwe rwera ku bw'umwana we azanjyana y'iteka tubane iteka Israel arabango njya ninginga Imana ngo ikwereke Yesu umwakire nawe nicyo ngusabira arabango numara kumwakira nk'umwami n'umukiza ujye uhamya mu bandi ibyo yagukoreye nuko winginge n'Imana bayishurire Yesu bahabwa ubwo buntu nawe wahawe nawe Imana ishimwe haleluya Yesu yambwiye nkubaze ngo amazi akugeze eske akugeze reka twanzike tugende tuganire uyu mugabo n'umugabo bita Ezekiel Imana imuhamagara yamuhamagariye mu gihugu cy'Ibunyage ntabwo ndibuze kujya mu idoni doko ngambiriye kuvuga message cyangwa message ntabwo ndibuze kujya gusobanura cyane ahubwo ndinjira mu buryo bw'ijambo buri mu buryo bwa Samari ubundi ninjire muri message Imana imaze guhamagara Ezekiel imuhamagara bari mu Bunyage hari haciye imyaka myinshi mu gihe umuhanuzi Yeremiya cyangwa Yeremiya yari amaze guhanura Yeremiya yahanuye iki yahanuye abwira Abisirayeli ngo dore ndabona umwami w'Iburasirazuba cyangwa umwami atera ava mu gihugu cy'imisozi miremire dore anyaze abanyabwenge anyaze abanyacyubahiro dore kandi inzu y'Imana dore iranyazwe Bibiliya ivuga iki
Bibiliya iravuga ngo Abayisraheli banga kubyumva kubera ko yahanuraga mu gihe cy'umuhanuzi Yesayi. Yesayi we yahanuraga ngo nimubwire abantu banjye ibyururutse imitima, mubabwire ko intambara zishize, mubabwire ko intambara zishize. Imana ishimwe. Ushobora kwibaza ngo mbese Imana igituma abantu babiri yamara kubatuma ikababwira ibintu bibiri, kandi yamara kubibabwira bamwe ikababwira ibyiza, abandi ikababwira makuba, bamwe ikabango nimubwira bururutse imitima, abandi undeganura ngo dore mugiye mu gihugu cy'ubunyage, kandi bose buzura umwuka umwe, Imana ari imwe, agakiza ari kamwe. Reka ngo igisubizo cyihuse, reka mbabwire imihamagarira atandukanye. Hari uwo Imana yahamagaye imukuye mu burayi, ibyo ari byo byose cyangwa ikiruta Kristo yaramuhamagaye. Hari abo Imana yahamagaye ibakuye mu bujura, icyari gifite agaciro kiri karite nuko Kristo Yesu yaduhamagaye. Hari n'abo Imana yahamagaye ibakuye mu bupfubyi, uwahamagawe avuye mu bupfubyi. Bibiliya ivuga ngo ingaragu ijya yiganyira iby'ingaragu, aganira avuga Kristo nk'Imana itabara yagiye idukura mu bupfubyi. Urugero, kandi iyo mvuze Kristo mvuga Kristo wandengeye akankura mu bupfubyi, iyo mvuze Kristo mvuga Kristo wanyubakiye urugo ndafite shinge na rugero. Umuntu wese avuga Imana bitewe naho banyuranye, urumva se, avuga Imana bitewe nuko banyuranye baziranye. Kamera mahuri kubyumva neza, niko umuntu wese avuga Kristo. Niba ngo nta muntu uvuga icyo azagira, nta nuvuga ibyo yahoranye, umuntu wese avuga ikiri mu muntu, kandi ikiri mu muntu nicyo kimusohokamo. Ibi yaravuze ngo ibyo ari byuzuye Kristo nibyo yatwujuje. Nimba muri Kristo hari huzuyemo amashimwe, muri mu kanwa kacu huzuyemo amashimwe, nimba muri Kristo hari huzuyemo zaburi ndetse n'ibihimbano by'umwuka, nibyo byari byuzuye Kristo. Ibyo ari biri muri Kristo Yesu nibyo yatwujuje. Niyo mpamvu urwandiko rw'Abaroma havuga ngo abayoborwa n'umwuka w'Imana, Abaroma 18 umurongo wa 14, harabanga abayoborwa n'umwuka w'Imana nibo bana b'Imana. Ariko iyo usomye ku murongo wa 18 yaravuze ngo mbonye ko imibabaro y'iki gihe idakwiriye kugereranywa n'ubwiza tuzahishurirwa. Ageze ku murongo wa 27 urwandiko rw'Abaroma 18 aravuga kandi ku bakunda Imana byose hamwe bidufataniriza hamwe kutuzanira ibyiza. 28 ngo aribo bahamagawe n'Imana kera kose nk'uko yari yarabigambiriye. Wasoma 29:30 akavanga abo yamenye kera yarabatoranije, ngo kandi abo yatoranije yarabahamagaye, ngo n'abo yahamagaye yarabatsindishirije. Bayibiri avuga ngo none twebwe tuvuga iki? Ubwo Imana iri mu ruhande rwacu mu bisa wacu ninde iyamuduhaye? 3:1-2 izabuzwa n'iki kumuduhana n'ibindi byose? Muri Kristo Yesu harimo amahoro, muri Kristo Yesu harimo ubuzima. Munishi yaravuze ngo Yesu ni mambo yote ndani ya yote kipata yeye imepata yote. Arba ngo tafuta Bwana kesho pate. Yesu ni mambo yote ndani ya yote, ukimupata yeye umepata yote. Imani shimwe. Haleluya. Imani shimwe. Yesu ni mambo yote ndani ya yote ukipata yeye umepata yote. Yesu ni byose muri byose, nushaka Yesu uzabona byose. Kenye mwanzo kina mwisho, kigira itangiriro kigira n'iherezo ndugu yawe. Ibiri ivuga iki? Bahanura rero mu gihe cy'amahoro, umwe ahanura mu gihe cy'amahoro avuga ko Imana ibahaye amahoro. Kandi Yesaya yahanuraga ko bahawe umucunguzi, akavuga Kristo duha umwana w'umuhungu azitwa Emmanuel, azitwa igitangaza, azitwa isumba byose, ubutware bwe buzaba ku bitugu. Imana ishimwe. Arongera akavuga ngo dore duha umwana w'umuhungu. Yesaya yamuhanuraga ngo nk'umuruzi cyane, ngo Jeremiya yajya mu mwuka akavuga ngo dore ndabona umwami ateye anyaza igihugu abanyabwenge ndetse n'abahanga n'abanyacyubahiro, anyaza ibyo mu nzu y'Imana. Nihuse kuko nzi neza ko mudatinda ibibarambira, zagera igihe duce akabo tubiganire. Ariko nihuse cyane, byarageze ubuhanuzi. Jeremiya yahanuye burasohora, Nebukadinezari aratera, amaze gutera atera igihugu cya Israheli. Ntabwo ndibuze kuvuga mvuga uriya mwami wanezerewe amaze kunezerwa. Tugeze mu gihe abantu benshi iyo banezerewe batangira kwimura Imana, bakamena amabanga y'Imana, ubwiza bw'Imana. Imana yabakuye n'ibyo yabakuye ho kugira ngo babyubahishe Imana, ahubwo bakabisuzuguza Imana. Agakiza Kristo yabaye ubwiza bw'Imana, Imana yabaye ho kugira ngo bwubahishe Imana, ahubwo bukaba igikoresho cyo kugira ngo umuntu abukubitishe undi, ho kugira ngo yibubane bububa Imana, ahubwo bagatangira bakarwanyana kandi Imana bakayimura. Ariko icyo nshaka kuvuga, Nebukadinezari yarateye atera igihugu cya Israheli
mugiye Ezekia niwe wamuritse ibikoresho byo mu nzu y'Imana ngamurika nibyo mu rusengero uranyumva neza kamera ngo kuri gushira muri we atangira kumena amabanga ubu ikintu kisha barokore tugeze mu rwego abantu benshi batakivuga gakiza batakivuga guya gakiza ahubwo dusigaye twirirwa dutaramana abantu gasanga twimuye Kristo Yesu nyamara umwanditsi wa Heburayo 13 umurongo w'8 yarambiye ngo Yesu Kristo kwejo yarari na n'uyu munsi ndi kwakiri muri Matiye mu bice byawo bitandatu Bibiliya yaravuze ngo twebwe turi umunyu w'isi haleluya yaravuze ngo hahirwa abakene mu mitima kuko aribo bazabona Imana hahirwa abashavura abafite inzara n'inyota byo gukiranuka ndabifuriza guhirwa Bayibiri avuga ngo namwe murahirwa nk'ubwo bazaba tuka kameramani we ngo bakababeshyera ibinyoma byinshi ngo babamora Hegisto dra araba ngo muzanezerwe mwishime cyane kubera ku bwami bw'Imana igihugu cyiza kiradutegereje mu ijuru kizi carwamo n'abatowe na Yesu kandi misi turimo nayo nikihitana ingoga uwihangana zaragwa icyo gihugu dore ubwami bw'Imana buregereje dore ubwami bw'Imana buregereje mutima wanjye bamaso utungane imisi yose dore ubwami bw'Imana buregereje kandi abantu benshi barananiwe gutegereza ubakanguze vuba bya bimenyetso kuko ijambo ry'Imana rishaka gusohora vuba n'ukuri tubona ko Yesu aza vuba dore ubwami haleluya hegisti fobi witra dore ubwami bw'Imana buregereje dore ubwami bw'Imana buregereje ekute mutima wanjye bamaso utungane imisi yose dore ubwami bw'Imana buregereje igihe cy'agashungo igihe cy'uko abantu bamenyera iby'Imana kirimo kirarangira ndimo ndababwira ngo mutima wanjye ujye utungana imisi yose ubwira mutima ngo tungana every day ubwire ngo tungana every time ubwire ngo tungana every minute ubwire ngo tungana muri future azaza mutima wanjye tungana utungane muri pasiyo ubwire utungane mu kiruhuko ubwire utungane haraba ngo twizeye kuzabona icyo gihugu ko kiri hari ngo ijambo ry'Imana rishaka gusohora vuba monami haraba ngo tubona ko Kristo Yesu azaza heliobios harumusi edikodifoda hergestodra harumusi itorero rya Kristo ekres eka abahamagawe ijambo ry'Imana rishaka gusohora harumusi Kristo Yesu azadutabara tugata iyaba mfite amababa aya bamarayika mangurutse nkagerayo nabisiyo niteka iyaba mfite amababa aya bamarayika mangurutse nkagerayo nabisiyo niteka Jehova Shamawe Imana ishimwe Imana ishimwe byari byuzuye Kristo nibyo yatwujuje Hezistostidra reka nanzike reka twanzike Bibiliya yo Mungu wa uzima Mungu wa wokovu jambo njewe sinzari heba kameramani we jambo ry'Imana rirakiza umutima ukomeretse niryo riwukiza ibihe nsenga Uwiteka binarura mu magarara yeyeyeyeyeye murwanyi we cyo mbwira nawe asubiza yitonze ati yo uzaza ryari mucunguzi ndi kuri topic message Imana yambwiye mbabaze ngo amazi abageze ubu umunyacyubahiro ndiho yantumye ngo baze ngo amazi akugeze ubu umunyagisuzuguriro Masaya yantumye nkubwire ngo amazi akugeze ageze mu bugomba mbare
ageze mu mavi iri jambo nirigariwe kandi amasari kunjana reka ngerageze mpine icyo nshaka kuvuga rero ni igiki bibiliya yarambiye kamerama irambira ngo umwami arangije amurika ibikoresho byo mu nzu y'ima ngamaze kubimurika ngo umwami aza gutera Nebukadineza ngamaze gutera nganyega abanyabwenge bose ni nacyo giye ba Danieli bagi ariko mu nyuma gato ngo baza kujya mu gihugu cy'ubunyage ngo bajya mu gihugu cya Babylon Babylon is Babel Babel nakavuyo ntago ndibuze kubyinjiramo cyane ariko icyo nshaka kuvuga Ezekiel Imana imuhagurutsa yamuhagurukije nk'umuhanuzi ngimuhagurutsa nk'umutambyi ngo yahagurutse nk'umutambyi ngo ntago yigeza kuri umurimo wa gitambyi ngahubwo Ezekiel ngo yabaye umuhanuzi Bibiliya ivuga iki ntago ndibuze kujya mu muhamagaro Ezekiel ariko yahanuriye abantu benshi cyane ariko kimwe ubuhanuzi bimwe Imana yigeze imuha message ngiramubwira ngo Ezekiel we ngo fata aya mazira ntoki nurangiza uyashyire mu gitebo uyikorere uyazengurukana umurwa numara kuyazengurukana umurwa ugende ubabwire ngo ukuyu mwandu nuka ngo ni nako n'ibyaha byabo binuka yo Imana ifite strategie yakumvisha mukumva nubwo tugeze mu gihe abantu muri kwimura Imana nubwo tugeze mu gihe byagakizamo abantu basigaye babyitirirwa ariko reka nkubwire Yesu yitwa Morning Star ni inyenyeri yo mu ruturuturu ni igitsi cya Dawidi ni intare yo mu muryango wa Yuda iyavuze biraba iyategetse birakumvira iyabwiye ngo kirurakira iyakubwiye ngo kanseri kire irakira iyakubwiye ngo akira amahoro urayabona iyakubwiye ngo akira ihumura urahumurizwa iyakubwiye ngo akira ibyishimo ugira ibyishimo bya Yesu amahoro atanga ntagarayo muri karitsiye baguha amahoro Yesu atanga sayo baguha ngo utuye muri etaje amahoro Yesu atanga ntagakiza tugendana iyo uri mu modoka urayatunga iyo urya ikijumbo kayatunga iyo urya kawunga urayatunga iyo urya umuceri urayatunga iyo urya ibishyimbo urayatunga iyo urya amazizi urayatunga iyo urya ndagusaba gutunga Kristo Yesu ni ku ijambo Yesu yambwiye mbabaze ngo mwa bantu b'Imana Imana yambwiye ngo ndangurure mbabaze ngo mbese amazi abageze mu bugomba mbari abageze Bibiliya ivuga iki Ezekiel yari amaze guhanura ntago ndibuze kujya muri 37 ngo mpanure ibyo yahanuye no ahubwo ndajya muri 47 ngageze muri 47 kameramani ngo umwuka ngo yaramusoye ngamaze kumusora ngaramwereka ngari mwiyerekwa ngarangije ngamujyana mu mwuka ngamusora mujyana hanze y'urusengero ngabona mu rusengero runini cyane Bibiliya iravuga ngo abona ama ngo yapimaga mikono 50 mikono igihumbi mikono 5000 ntabwo ndibuze kubijyamo ariko mukono umwe kari agace ka metero bivuze ngo mikono 50 ni metero 25 abazi kubara Bibiliya irangije ivuga iki Ezekiel ngapimye ngagiye kubona ngabona ngo amazi amwe ngagera mu bugoma mbari ngayandagera mu gihimba ngayandagera ku bitugu ngayandi yarengaga umuntu bivuze iki uhanuzi bushatse kuvuga iki aya mazi ni ya mazi Imana yabwiye Kristo yabwiye uwo bita Nikodemu avuze ati mbese ni gute umuntu yavuka akongera akavuka ubwa kabiri kandi ari mukuru ngo Kristo aramubwira ngo mbe Nikodemu ukaba uri umukoresha w'abantu uri umuyobozi ukaba utazi kuvuka ubwa kabiri ngo Nikodemu arabaza ngo mbese byashoboka gute ko ndi mukuru ko nakongera nkavuka ubwa kabiri umva ngararyoha umwami wacu umubiri we n'igihaza bose amaraso ye n'ikimara nyota umva ngararyoha tumaze kumurya ayiwewe umva ngararyoha ya steady odra umva ngararyoha umwami wacu umubiri we n'igihaza bose amaraso ye n'ikimara nyota umva ngararyoha ndagigosti fodra ndakwifuriza uwongera uryoherwe na Kristo ngo Nikodemu ngo aba enterese cyane Yesu amubwira ko ari ukuvuka ubwa kabiri
ibiri ivuga iki arabanga ndongera mvuka ubwa kabiri gute Yesu yindwavuze ngo nukuri nukuri ndakubwira kutarabyawe namazi ngabyarwe namaraso ngabyarwe nijambo ndakindi gikwiriye ntabwo azinjira mu bwami bwo mwijuru iyo tuvuze amaraso niki nukwizera Kristo ko yazutse ko yapfuye yamara gupfa kandi akizera ko yazutse uko yapfu uko yagiye agenda bira niko yigeze ivuga ngo abamarayika ngo babonekeye ngintumwa ngo Yesu akimara kugenda barabango Yesu murebe uko mumubonye agenda ngo nani kazagaruka Haleluya irabango ndazi kumucunguzi wanje ariho yobu niko yavuze arabanga amaherezo tuzahagararana murinjye aravuze ngo umubiri namba Yesu nzambara ngezeyo nzambara ubwiza bwa Kristo ukazasa niko nzasa bibiri iravuga Yohana yaravuze ngo bakundwa turi abana bima ngaruko tuzasa nako kurerekanwa ngicyakora icyo tuzi nuko Kristo ni yerekanwa tuzasa nawe bibiri irambira ngo ufite ibyo byiringiro yiboneza everyday yiboneza every time yiboneza nkuko waboneye haleluya barabango nuko abisi batamumenye kuko batayizi nago bamumenye ndagusabye ngo umbwire uganirize mutima wawe mubwire ngo mbese Kristo we amaza ngeze mwa amaza ngeze data hangeze cyasobanuraga amaraso ya Kristo kwizera Kristo akizera ko azap kandi akizera umuzuko chapitre ya kabiri kumubwira ngo kubyarwa n'ijambo byasobanuraga kwizera akagomba gukizwa akaturaga kiza amazi nayo agasobanura ijambo ry'Imana aya mazi ni ya yandi Kristo yavuye ku musaraba igorogota ngo yavuye uruzi mu rubavu rwa Yesu ni kumuririmbyi yavuze ngo havuye mu uruzi rw'ubugingo ngo rweze ibya ngo rukeze umutima wanduye iyo mwuka wera ari kuri Adrian ndumva ari bikodra hari mujyanama uzuza kanganiriza niko Dawidi yanditse Zaburi 121 aravanga umutima wanjye uzajya ushima Uwiteka namwe ibindimo mwese everyday every time mujye mumushima inge mimbazi mbabazi ze nekwibagirwa iby'Imana yankureye byose kamirama aravanga imbabare byanakoze byose ngo ninyize indwara za mugashe akantu kandyohe ngiyambika imbabazi zayo nkikamba ngikamaza ibyiza bidashira kandi si ibyo gusa ngigikora ibyo gukira nuka abarenganyira barengera ni Imana irengera abarengana ni Imana irengera abarengana dia donat God is father Imana no muje abarengera abarengera ekute monami ngicimanza ziboneye kandi zitabere chapitre ya kabiri ngigira imbabazi Imana ni nyembabazi yo ikoze muri ka yo karite y'Imana ngo ni Imana nyembabazi ni nyembabazi umva ni nyambaboko iyo gurutse gutabara nawe yitanga imbere we ni nyembabazi we ni nyembabazi mbone nyambaboko yari babi wastikira ya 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 bazi ndiri areka mvuge mu gifaransa mvuge ngantuka ngimenyesha abayubaha inzira zacu ngo Uwiteka atinda kurakara umujinya we ntagajya kugumana iteka akunda kugirira neza ari nkuko se w'abana bagirira ibambe ngo niko Imana yacu igirira abantu bayuba ngizi neza ubukene bwacu ikamenya n'intege nke ngizi ubugingo bwacu ko butarama kamerama Haleluya wonago ngari nkazamba baziza uwitondera isezerano ry'Ima ngari ryo ryakomejwe namaraso ngayo Yesu mwana w'inama yavuye ngo kanda kumvira ibyo yategetse ngo nibugirirwa neza n'Imana iteka ngo none akiri mwisi no mwijo hari ibintu bidata Imana igikora ng'Imana izamwereka imbabazi ndakwifuriza ko Kristo akwereka imbabazi amen nk'ubu butumwa ndakwifuriza ko imbabazi z'Imana zongera zikaba tugeze mu gihe abantu dusigaye tubatuza ngo nimuhumurize mwihane ariko reka nkubwire umwana w'intama w'Imana yahishuwe kugira ngo data yongera abane nawe ubutumwa bwiza bugira parite eshatu
ubutumwa bwiza bubwiriza abantu bwami bw'Imana. Parite ya kabiri, ubutumwa bwiza bukundisha abantu iyo bajya bukabangisha iyo bava. Parite ya gatatu, ubutumwa bwiza bubwiriza kondisiyo z'ubwami. Iyo utabwirije umusaraba ntubwiriza agakiza n'ukundisha abantu gu ntubabwire ko ari Imana y'inyembabazi. Ubu dupfunyikiye, haleluya. Haravuga ngo nkuko se wabana bagirira ibambe ngo niko Imana yacirigira abantu bayuba ubwo izi neza ubukene bwacu ngikamenya n'ubukene bwacu ko butarama ngize ubugingo bwacu ko butarama nkuko ndi buhanye n'umurama. Aravuga ngo witondere isezerano ry'Imana ngo ryakomejwe n'amaraso, haleluya. Ngo Imana izamwereka imbabazi kamerama, ngizamwereka n'ikintu cyitwa umurava. Yo navuze ku mbabazi z'Imana nzazitindaho gatoya. Izi mbabazi yigeze igirira umugaragu wayo bitame fubushe ngo yari yaramugaye, ngo imbabazi z'Imana zimujo, ngo Dawidi ngo yica yaravanwe nta wasigaye mu muryango wo kwa se Yonatani, ngo mugirire neza wasiga muryango wo kwa Sawuli, ngo mugirire neza kubw'ineza ya se Yonatani. Bibiliya ivuga ngo hamagara Siba, ngo Siba araza aravanga arahari, ngo arika mugaye ibirenge ngo yitwa Mefubushe. Nimbabazi z'Imana zije ngo baramwe ngo genda umunzanire ngo Mefubusheti ngageze kwa Dawidi. Haraba ngo humura kuva uyu munsi wa none tuzajya dusangirira ku meza. Uziko imbabazi z'Imana iyo zaje we, yo kameramani we, abakwanze barakugarukira, abakuvuze bongera kuvuga neza, aho baciye bagukoba niho bajya bacisha umuceri musangira we. Imbabazi z'Umukiza samuzanye kunshungura, natabitswe n'ibyaha byanjye ankura marangiza, nari mu isayo y'ibyaha haramfata haranshayura, nari mu mwijima ukomeye none aramurikira. Natinze cyane kwitaba Yesu wampamagaraga, nyuma niringira ijambo rye ankura marangiza. None mura mu mahoro umutima ni mwizi ni muzima, ariko icya tumya nshungura komera akanyeza urakabyara wa uzagera iwawe. Yaya yeye kazi ya Mungu yajulikane na kazi ya mwanadamu, mipango ya Bwana yajulikane na mipango ya Bwana. Haleluya. Mungu anaona yote, anajua yote, chenye mwanzo china mwisho. Ukitazama msalabani utapata ushindi, utashinda vyenye vinakushinda. Kama kuna pita mu mazamu, kama kuna pita mu matopi, kama alibasodra, mimi nakwambia hivi, tazama msalabani utaponya, tazama msalabani utashinda, tazama msalabani utapata wokovu. Urabonda gakiza, urabona ubukire, tumbira umusaraba, tumbira Yesu Kristo. Imana izamwereka imbabazi. Ikindi cya kabiri, ngo Imana izamwereka umurava. Barokore bene Data, bakoze ibimana mudukurikiranye, mwifurije ko Kristo akwereka umurava we. Imana Data, niko Dawidi yaravuze ngo inshyimbo ye n'inkoni ye ngo nibyo bijya bimpumuriza. Imana yigeze yereka umugabo we bita umurava, umugabo bita Kefa mu nzu y'imbohe, yamweretse umurava ngo imwereka no gukiranuka. Gukiranuka kwa Kristo Yesu ndakukwifurije, ndakwifuriza kubana na Yesu. Ndi ku ijambo message iravuga ngo mbese amaza kugeze, ageze mu bugomba mbari, ageze ibiriya ni ku nkuko ivuga. Aya mazi rero navugaga, navugaga jambo, navugaga Kristo Yesu. Akanaga kiza ni ikigereranyo cy'ibipimo bya mwuka wera barukore bafite. Nana ku musozo, iyo amazi agera umuntu mu bugomba mbari araririmba agasambana. Kamerama, iyo pasteur afite amazi amugera mu bugomba mbari ayobora itorero akajya no mu bapfumu. Yego. Iyo amazi ageze mu bugomba mbari bw'umuntu aba mu idini, akaba no mu moko, ntapfe ku businga, ntapfe ku bwega, ntapfe ku bucyaba, ntapfe ku bunyiginya, ntapfe ku buzigaba, ntapfe ku bugesera, akaba umurokora, akaba n'umutso. Amaza kugeze monami, ibi ni ibigeranyo by'agakiza. Ngezekiyeri ngo yongera ajya mu mwuka, ngabona ngaba amazi yagarukiraga akabagarukira mu rukenyerero. Aba ni bande? Aba ni abarokore bakizwa, agakizwa ubusambanyi ariko agasigarana kubeshya, agakizwa kubeshya kameramani,
ariko agasigarana kwikinisha agakizwa kwikinisha ariko agasigarana ubugugu agakizwa ubugugu ariko agasigarana moko mbese amazi kugeze ngagiye kongera kubona Ezekiye ngabona amazi ngabo yagarukiraga hano ku bitugu yo aba n'abantu bagaragaza ko bakijijwe ariko bameze nk'ikigori cy'umubeya ikigori cy'umubeya cyangwa ikigori cyokeje ariko kikotse bakakibeyagura uruhande rumwe kirebe nyumubona giye ariko wagera imbere ugasanga ni ikigori kibisi Yesu yambwiye mbabaze ngo amazi abageze agakiza Kristo yabahaye abageze mwabantu mwe muza kuri YouTube ishaka mu Rwanda ni irya Kristo mwabantu mwe mukurikirana ibiganiro tubagezaho ishaka mu Rwanda n'ubutumwa bwiza ese ko mugaragaza ko amazi yabageze ku bitugu mukagaragaza ko muzi Imana mbese ko Imana murayizi se ko mugaragaza ko musenga mbese ko murasenga ko musenga sama ntimuhinduke nicyo kibazo kiri niyo mpamba amazi aragarukira hano ku bitugu mugaragaza ko musenga ariko mwanze gusa n'amasengesho nimwe mugambanirana nimwe mubeshyirana nimwe muserebanya nimwe mwangana nimwe murogana nimwe muba mu matiku ndiho yambwiye mbabaze ngo mbese amazi abageze agakiza yabahaye ijambo ry'Imana masaha yabahaye mbese ribageze uracyagira ishyaka ry'Imana uracyaririra abarimbuka se umva gusenga kwanjye mwami murengezi itakumarira yanjye niriruyu murimo wawe intwari zirananiwe ubu nahe intwarane ayiwe nyiringabimana ngwino turengere amaza kugeze ageze mu bugomba mbari ageze mu rukenyerero ari mu rutirigongo kusenga ukabugambanirana kuba mu by'Imana ukabubeshya kuwambarira ku ishari kuwanze gukizwa umuririmbyi yaravuze kuki mutamenya bo muri bo bantu b'Imana mbese ni muziko muri ba ambasaderi uhagarari igihugu cy'ijuru n'isi ntabwo muziko turi aba ambasaderi barokore bakozi b'Imana niki gituma tutakirwanira Imana ishyaka niki gituma twarabaye inkoma amazi Yesu yambwiye ngo baze ngo mama amazi akugeze kwa mugabo amazi akugeze umugabo amazi ageze mu bugomba mbari amera nk'urya gonzaje yaririmbye umukobwa wa ufite amazi amugeze mu bugomba mbari amera nk'urya gonzaje yaririmbye ngo mbega umubiri we uraruhije umuntu utuye mu mubiri araruhije umukobwa wabatswe n'umubiri arirora kihindukiza akareba amatama akareba amata y'inzara agasiga ntiwarora yareba imisatsi agatereka amaso ati burya nanjye ndakomeye nyamara iyo umubiri umuhindutse na kimwe cyo ngera kugaragara uzi umugabo uri mu mubiri avuga yitotomba akavuga ngo ninjye mutware mu rugo iyaba warubizi iyaba wabimenyaga umva mugenzi reka nkubwire ureke kwiyobagiza hari abasore hari abagabo bari bafite uwo mubiri bari bafite dogitora bari bafite ubushobozi uretse yemwe tunagenzuye na nawo mwari muhuri nyamara iyo umubiri uguhindutse na kimwe cyo ngera kugaragara iwacu si no mubiri ubyumvuza gusiga no gutubesha twe turabizi kuzabura naragucitse ngo nkorere Imana agenda mu biru zasigara amaza kugeze wa mugabo we wimikirigirwama filozofia yabayo nyinshi nta rwego uzagira utazakenera Imana kamerama ntacyubahira umuntu yagira atazakenera Imana nta bukira umuntu yakira atazakenera Imana amaza kugeze my friends yo brother we amaza kugeze my sister amaza kugeze petite sœur petit frère
amaza kugeze yo ya ngeze kiyere ngabona abana bamwe ngamaza bageze mu rukenyero uza abantu bari mu rukenyero kamerama ndi bemera abantu bakizwa ndi banemera kare abapaga mu barokore barimo mu kayuki barimo muri cungu umuntu barimo umuntu mu manoranjipo barimo muri dundu ubwonko barimo ariko iyo bashyizemo kora kavuga ati mumvugire ngima aravuga ati ma imana ni umubyeyi ati ma wanamubona cenye umugara kavuga ati ma ukagira ngari mu mwuka kumbi yasinze icyo yawa wa iyo umuntu afite amazi ariko rekansoze Paulo yandika avuga ku rwandiko rw'Abikorinto arababwira ngo nyiri umwana nibwiraga nk'umwana barokore Yesu yambwiye ngo mbese amazi abageze kibikorwa mukora bigaragaza ubwana bwinshi ubutumwa cyamanga abantu babwumvikana ama umwana ari inyari umwana yini nyaho kandi umwana na muntu museka kamerama niyo mwaba muri kurya agafriti muri kurya ka breakfast muri kurya umureti riyatinya gukora kaka unacunze nabi sahani yayikoramo kaka cyangwa gakoramo pupu nta muntu museka ibikorwa biranga abana umwana aririza umwana aririza bamuvuza aririza cyamuvuza aririza ati tufite abana baza kurira hano yewewe yo ibikorwa by'ubwana bikugeze monami yo bibageze Yesu yambwiye ngo mbabaze ngo amazi abageze umwana aririza kamerama niyo wanze kumusekera kandi abana disi nibisekera mwanze baraseka bavuga ibyo babonye pfa kuba mama yazanye inkweto aravuga ati mama yanzaniye irindazi kandi yabibuze igihe cyose umwana abazi ko mu rugo hari amafaranga abakristo b'abana bazi ko mu ijuru binagana ariko kristo yaravuze ngo mungire mu irembo rifunga kuko inzira ijyana abantu mu bugingo ni inzira igoye ngira ruhije bigusaba kureka ubujyama bigusaba kureka ubupampe bigusaba kureka kristo agatura muri wowe ndi wowe yantumye mbabaze ngo mbese amazi abageze haba ngo nyiri umwana nibwiraga nk'umwana ariko ndangije gukora kamera mu maze gukura ngo ni ibikorwa byangaragaje n'iby'abagabo mwagaragaje ko muri abagabo bo guhamya kristo ko imirimo yanyu igaragaza ibikorwa by'ubwa umwana byukana ingonera nta muntu museka icyo ari nire mbaseka nyine muri bande bashumba mwe ko ibikorwa byanyu byabaye ibikorwa by'abana yewewe niyo mpamvu mujya kuzura umwuka we mwarageza mukanuzura icupa kace ya bashumba yo mbese k'inama amasega zimereye nabi bikorwa byanyu kari nk'iby'abana amazi yanyu ntago ari mu bugoma mbari asutswe amavuta umwari imitswe yo mu ihembe musubire ku gicaniro musubire mu gicaniro satani yanyaza abantu ikintu gikomeye ndakavuga umenda yenze nawe yakavuga haleluya amen satani urabona kantu kaba mu ndege sindayijyamo ariko ako kantu narakumvise kendi gihe nigira imana izahangeza reka da kitwa lapso icyo bita indangamerekezo karakubwira ngo wasigaye ibimetero bingahe kugira ngo mugere hari lapso satani yanyaze abantu lapso umwuka wera ubabwira ngo tugeze mu gihe kigoye mu gihe umugore ari kwifuza undi mugore mu gihe umugabo ari kwifuza undi mugabo mu gihe umusore ari kurarikira undi musore tugeze mu gihe lapso bakoze ibima aho satani ntabwo yabajyanye lapso amazi abageze ndagira ngo dusenge nimero yanjye ni 07 18 270 44 ndasengera abantu bangahe number 1 ndashaka umuntu ukeneye gukizwa kugira ngo yongere asabe imana imbabazi kabiri ndashaka uwo satani yambuye lapso wakoreraga imana urafasha ariko kubera ko satani yakunyaze lapso
ngo ngabantu ngo barambe muki wakoreye abantu se o wakoreye ndagajya hemuka umwami Yesu nagahemuka azakugirira neza chapitre ya gatatu wararwaye ujya mu bapfumo wimura imana ahari amavuta ya Kristo yimika madahano y'amaminjirano ndasaba nguze gusaba imana imbabazi wararwaye wivovotera imana imana urayimura imana ni yabantu bariho ntago imana ari yabapfuye abapfuye na migaba ndani migambi bagifite gukizwa nino na to die kubabarirwa nino na Yesu akakubohora feva imana ikabana nawe chapitre ya gatatu cyangwa ya kane ndasengera umuntu wese wananiwe mu rugendo ndakubwira ngo amaboko y'imana aracyari magari Yesu aracyafite umugongo munini yaguhekaho kane ndasengera umuntu uvuga kafite amazi amazi yamusendereye kandi amazi akiri ku gatsinsini kandi reka nkubwire impamvu agiye kugeza ku gatsinsini nuko utigeze ukebwa wabaye mu idini idini irangije rirakubeshya rikwambika umwambaro w'umweru kandi uri umukara reka mbabwire nubwo mudashaka ko tubabwire ukuri ariko ndimo ndavuza ikondera ndimo ndavuza impanga ndimo ndababwira ngo umukwaraje ndimo ndababwira ngo Kristo aje gutwara itorero ndimo ndababwira ngo abagekana Kristo tusenge nimero ni 0787 244 44 tusenge mwami mwiza abarwayi bakize abaguye bihane ababaye imana ibahembure ndahamagara feva ima ndahamagara ibindi byiringiro by'agakiza imbaraga z'umusaraba reka zishore imizi muri bo nirukana imbaraga z'uburwayi bw'abadayimoni mu izina rya Yesu byari bitongerano ndabyirukana muri bo ibyo herano ndabyirukana muri bo ibitegano ndabisenya imyuka yo mu mazi ndayirukana iyo mu kirere ndayirukana imbaraga z'abacwezi ndazirukana iz'abarangi ndazirukana iz'abafarumaso ndazirukana iz'abarangi ndazirukana iriminatus ndazirukana maikari ndazirukana budisme ndazirukana ibitavuga Yesu ndabigamburuza ibyimura Yesu ndabigamburuza hembura imemburo abanyememburo reka bahembuke mu buryo zibiricuwe reka bari barwaye babohoke umva iki kiganiro agikiriremo shora imizi muri bo mwana bakize ubarengere babera ibyiringiro Yeremiya yarambitse bamwahirwa umwiringiro w'iteka 17 ngo wiringire w'iteka ngo w'iteka kamubera ibyiringiro ngo bene nk'uwo ngazahwara n'igiti cyatewe hafi y'amazi ngo kere hari bandi dro ndamagara umuriro ngo twige ugongora ibyigeze inarije ibitavuga Kristo Yesu ndabigamburuza mu bantu bawe mu izina rya Yesu amen Imana ibahe umugisha God bless you.